Muy buenas tardes, amados hermanos y amigos. Mwiriweho bakundwa bene data shuti ziraha. Kuri je nihirwe rikomeye kuba ndi kumwe namwe muri uyu mwanya kugira ngo ngirane namwe umwanya w'ubusabane ku ijambo ry'Imana na gahunda yayo yasezeranijwe muri iki gihe cy'iherezo. Isomo ryacu muri uyu mwanya ni ikimenyetso cy'amaraso yashizweho none. Ndifuza gusoma kuva 12 umurongo wa mbere kugeza kuri 13 havuga hati Uwiteka abwirira Mose na Aroni mu gihugu cya Egiputa ati uku kwezi kuzababera imfura y'amezi kuzababera ukwezi kwa mbere mu myaka. Mbwira iteraniro ry'Abisirayeli ryose ku uwa 10 w'uku kwezi umuntu wese azifatira umwana w'intama uko amazu ya basari mwana w'intama umwe mu nzimwe kandi n'ibizu ari nto itari bumare umwana w'intama asangire n'umuturanyi we bahereranye bawufatanye uko umubare w'abantu uri uko imirire ya buri muntu wese iri abe ariko muzabara umubare w'abasangira umwana w'intama wanyu cyangwa umwana w'ihene ntuzagira inenge uzabe isekurume itaramara umwaka muzawukure mu ntama cyangwa mu ihene muzawurindire umunsi wa 14 w'uku kwezi. Iteraniro ryose ry'Abisirayeli bazawubikire nimugoroba bazafate ku maraso bayasige ku nkomanizo zombi no mu ruhamo rw'umuryango by'amazu bawuririyemo. Muri iryo joro bazarye inyama zawo zokeje bazazirishe imitsima itasembuwe bazazirishe n'imboga zisharigira ntimuzazirye mbisi cyangwa zitetse keretse zokeje. Igihanga cyawe n'iminono yawo n'ibyo munda byawo ntimuzabigire icyo musiga ngo kirare iziraye muzazose. Ku abari ko muzazirya muzazirye mukenyeye mukwese inkweto mwitwaje inkoni muzazirye vuba vuba iyo ni yo Pasika y'Uwiteka. Kuko muri iryo joro nzanyura mu gihugu cya Egiputa hica abana b'imfura bose mu gihugu cya Egiputa imfura z'abantu n'uburiza bw'amatungo n'imana z'abanyegiputa zose nzasohoza amateka nzikiriyeho ndi Uwiteka. Ayo maraso azababera ikimenyetso ku mazu murimo nanjye ubwo nzabona ayo maraso nzabanyuraho nta cyago kizababaho ngo kibarimbure ubwo nzatera igihugu cya Egiputa. Icyampa Imana ubugingo bwacu ikabuhesha umugisha ijambo ryayo twemerere kwisobanukirwa. Isomo ryacu ni ikimenyetso cy'amaraso yashizweho. Ushobora kwicara nyamuneka. Encontramos a través de la historia del pueblo hebreo. Turabona ko biciye mu mateka y'ishyanga ry'Abaheburayo. Tenían un cordero. Bo bari bafite umwana w'intama uhereye mu gihe cya Adamu mu gihe cya Aburahamu nacyo. Kandi batambiraga Imana abo bana b'intama ku bw'ibyaha. Noneho byageze igihugu Aburahamu yari afite umwana w'umuhungu uwo Imana yamusezeranyije amaze gukura. Igihe amaze gukura ashaka Rebeka mubyara we niyo mpamvu uwo yamuronse biciye niwe waje kuba umugore we Rebeka ajya kubyara Esawu na Yakobo. Nuko hanyuma barakura
Yakobo ni wajya guhabwa umugisha w'umurage w'ubufura mu yandi magambo umugisha uturutse kuri Isaka biciye muri Yakobo uwo ni we ufite umugisha w'umurage w'ubufura mu yandi magambo byari biturutse kukomoka kuri Aburahamu ni we hari gusohoreraho nk'uko yabivuze mu gitabo cy'itangiriro 15 umurongo wa 12 haravuga ngo kukirengarenga Aburahamu asinzira ubuticura ubwo butewe umwijima w'icuraburindi buramufata witeka abwira Aburahamu ati menya neza yuko urubyaro rwawe ruzaba abashyitsi mu gihugu kitari cyabo bakorera abaho bazabarenganya imyaka 400 murabona ko abakomoka kuri Aburahamu ari bo Imana yavuzeho ubwo ni Aburahamu Isaka Yakobo n'abakomoka muri Yakobo abo ni baje kuba basekuruza buzukuru babo n'abuzukuruza babo ni bo baje kujya mu Misiri bakora ishyanga ry'Abaheburayo rikomeye cyane ariko ari abacakara ariko icyo gihe Abaheburayo Imana yaje kubavanije ukuboko gukomeye cyane uko niko yo batuye rero bagomba kugira umwana w'intama wa Pasika umwana w'intama wa Pasika uwo bagomba gutamba ku itariki 14 kumugoroba nubwo ngo kumugoroba niho hatangiraga umunsi wa 15 kuko umunsi utangirira ku munsi wa 15 muzi kumunsi utangira kumugoroba uko niko Abaheburayo bimera nibwo bagomba kurya uwo mwana w'intama nijoro uwo mwana w'intama nuko ayo maraso bakayasiga ku nkomanizo z'urugi no kuruhamo urugi ayo maraso yasizwe niyo yabaga ara ayikimenyetso kugira ngo urupfu rutinjira muri izo ngo nuko bityo kugira ngo abana b'imfura babaga bari muri ayo mazu y'Abaheburayo badapfa mu ngo zitari zirimo amaraso basize ku nkomanizo z'inzu urupfu rwarinjiraga ibyo ni ibihano byinjiraga nuko umwana w'imfura agapfa ariko amaraso yagomba kuba ari ikimenyetso nk'uko isezerano ry'Imana ryari rimeze ayo maraso yarahagarariye umukundwa wacu umwami Yesu Kristo y'uwo mwana w'intama ayo ni amaraso y'umwana w'intama wa Pasika ariyo maraso ya Kristo yasutswe ku musaraba i Karuvari ayo maraso agasigwa ku muntu wese ku giti cye amaraso ya Kristo ubwo umuntu aba afite ikimenyetso cy'amaraso aricyo umwuka wera kuko umwuka wera ni ubuzima bw'amaraso ayo ni yari imbere mu mubiri wa Yesu mu yandi magambo ubwo ni ubuzima buri bwo mu maraso ya Yesu Kristo kandi ikimenyetso cyo amaraso ya Kristo yasizwe ku muntu nuko yahawe umwuka wera buri muntu wese wizera Kristo nk'umucunguzi we akezwa ibyaha bye n'amaraso ya Kristo akakira umwuka wera aba afite ikimenyetso cyasizwe kuri we nuko rero urupfu rwo mu mwuka ntirushobora kumukoraho uwo muntu aba afite ubugingo bw'iteka aba yaronse ubugingo bw'iteka kandi agakomeza gushikama afite ubugingo kugira ngo abeho iteka ryose iyo niyo mpamvu ahabwa umubiri wa Teofaniya mu ijuru rya gatandatu noneho ku munsi wa nyuma azahabwa umubiri wahawe ubwiza w'iteka nakomeza kubaho ari muzima igihe hazabaho umuzuko w'abapfuye bizeye Kristo ariko aramutse agiye nta kibazo cyaba kiriho kuko azazuka ari mu mubiri w'iteka kuko yari afite ikimenyetso yasize nuko agahabwa isezerano ryo kubaho iteka ryose wakomeza kubaho muri paradizo ari mu mubiri wa Teofaniya ariko azagaruka ku munsi wa nyuma afite umubiri w'iteka afite ishusho n'imisusire y'umwami Yesu Kristo hamwe n'abazima azahuza nabo abari aha ku isi ariyo mpamvu tuzahindurwa nidukomeza kubaho kugeza igihe umuzuko uzabera tuzaba dufite ishusho n'imisusire y'umwami Yesu Kristo noneho itorero ariyo nzu y'Imana nk'umubiri wibanga wabizera nawo ufite umwana w'intama wa Pasika imbere mu nzu yabo bakomeza kurya uwo mwana w'intama wa Pasika ari we Kristo ati utarya inyama zanjye nkamwe n'amaraso yanjye ntafite ubugingo muri we
Nuko rero imbere mu nzu y'Imana itorero ry'umwami Yesu Kristo abakozi b'Imana bakiranuka abanyamakenga bakomeje kuza muri buri gisekuru cyo mu kindi uza mu gihembo cyo mu kindi bakomeje gutanga umwana w'intama wa Pasika mu nzu y'Imana ariryo torero ry'umwami Yesu Kristo bagakomeza kurya ijambo ariyo message muri buri gisekuru no muri buri igihe nuko bakomeje kurya umwana w'intama w'Imana ari we Kristo ijambo nuko amaraso yawo agakomeza gusigwa muri ryo mwitorero kuko ikimenyetso ko amaraso yasizwe ku itorero ariyo nzu y'Imana uko nuko baba bakiriye umwuka wera wakomeje kwigaragariza mu itorero ry'umwami Yesu Kristo biciye muri marayika we mesaje wabugenewe buri gisekuru no mu kindi gisekuru noneho ku munsi wa nyuma niho urupfu ruza ku biremwa abantu urupfu rwo mu mwuka umwanzi w'Imana Shitani mu byahishe igice cya gatandatu umurongo wa karindwi n'uwa munani haravugwa ifarashi y'urwirungu reka turebe ibivugwaho ni ibyahishe igice cya gatandatu umurongo wa karindwi n'uwa munani mwana w'intama amennye ikimenyetso cya kane numva ijwi ry'ikizima cya kane kivuga kiti ngwino nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'igitare igajutse kandi uyicayeho yitwa rupfu kandi kuzimu aramukurikira nuko bahabwa ubutware bwo kwica kimwe cya kane cy'isi ngo babicishe inkota n'inzara n'urupfu n'ibikoko byo mu isi aha dushobora kubona iyi farashi igajutse y'urwirungu ni shitani yabaye umubiri w'umuntu ku munsi wa nyuma afite izina ni rupfu kuzima aramukurikira ariko ntashobora kwica intore z'Imana kuko zo zifite ikimenyetso cyasizwe ikimenyetso cy'amaraso yasizwe n'umwuka wera kandi kuva mu gisekuru cyo mu kindi byagendaga byigaragariza muri buri message nuko umubiri w'ibanga wa Kristo wakomeje kurigira nuko umwuka wera nawo wakomeje kuba hagati mu bagize umubiri w'ibanga wa Kristo abakiriye umwuka wera bakaba baravutse ubwa kabiri noneho ku munsi wa nyuma itorero bizaba rifite ikimenyetso cyasizwe ariko kuza k'umwuka wera kuza kwifarashi n'uhetswe nayo mu byashyizwe 19 kandi ibyo ni ijambo ryabaye umubiri mu muntu itorero ry'umwami Yesu Kristo mu gisekuru cy'ubuye rikomeza imfuruka ijambo ryabaye umubiri yanshinga ijambo yabaye umubiri mu muntu nuko rero umwuka wera azaba yaje mu mugabo muri marayika w'umwami Yesu Kristo itorero ry'umwami Yesu Kristo rizaba rifite ikimenyetso cy'amaraso ari wo mwuka wera uzaba uje hagati mu itorero ryambaye umubiri mu muntu muri mesaje yo ku munsi wa nyuma nuko ibihano by'Imana ntibyagwirira iryo torero kuko ryo rifite ikimenyetso cy'amaraso ari wo mwuka wera yigaragariza mu itorero nk'umubiri w'ibanga w'abizera nuko rero itorero rizacika akaga gakomeye rikizwe rijyanwe mu rugo rwa data wo mu ijuru rijye mu biro by'ubukwe bw'umwana w'intama noneho twebwe buri muntu wese ku giti cye ku nyongera y'umuganura w'umwuka wera ku munsi wa nyuma tuzaronka umwuzuro w'umwuka wera nuko tugira umubiri mushya w'iteka wahawe ubwiza noneho niko tuzagira umwuzuro w'umwuka wera wigaragaje muri twe ubwo tuba dufite byombi haba ari umuganura kuko no kugira umwuka wera tugahabwa umubiri wa Teofano mu ijuru rya gatandatu nuko hanyuma ku munsi wa nyuma kandi tuzanahabwa umubiri mushya umubiri w'iteka iyo niyo adoption guhindurwa kuba twabaye adopte none tukagaragazwa nk'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana uko ni ukugaragazwa k'ubwiza kw'abana b'abahungu n'abakobwa b'Imana uko ni ukubaturwa kwasezeranijwe kuzakorwa muri iki gihe cy'iherezo kandi twese nk'umuntu wese ku giti cye tuzaba dufite umwuzuro w'umwuka wera nk'uko dufite umuganura w'umwuka wera kandi tuzagira kandi umwuzuro w'umwuka wera ari wo mubiri umubiri w'iteka w'ubwiza nk'uwo yawusezeranije buri wese muri mwe no kuri jye nanjye uko niko rero umuntu wese ku giti cye
niko tuzadufite ikashe y'Imana nzima ikimenyetso cy'Imana nzima umwuka wera mu muzuro wose wigaragarije muri twebwe mu kuronga ho guhindurwa kw'imibiri yacu nuko n'abapfuye bize Kristo bagahabwa ukuzuka bari mu mibiri y'iteka iryo torero ntiryaca mu kaga gakomere kuko rifite ikimenyetso cy'amaraso yasizwe kuri ryo buri umwe wese nk'umuntu ku giti cye ndetse no ku itorero rya Yesu Kristo nk'umubiri w'abizera mu kugira umwuka wera wigaragaje mu mubiri w'umuntu ku munsi wa nyuma nuko uko niko afite ubuzima bw'amaraso ariwo umwuka wera wigaragarije muryo umwuka wera wigaragaje muri ryo uko niko yagiye awugira muri buri giseko naho ku munsi wa nyuma muri marayika w'umwami Yesu Kristo kuza ko uhetswe n'ifarashi yera mu byahishwe 19 kuza kwa yanshinga umwuka wera kuza kwa jambo yabaye umubiri mu mugabo kandi itorero ry'umwami Yesu Kristo niryo rizaba rifite icyo kimenyetso ikimenyetso cy'amaraso umwuka wera wigaragarije muri ryo muri marayika we message kandi udafite ikimenyetso cy'amaraso ntabwo azacika ibihano biturutse ku Mana by'akaga gakomeye kuko itsinda ry'abantu benshi bazaca mu kaga gakomeye kuko batazaba bafite umwuka wera nk'umubiri w'ibanga w'abizera ntibazaba bafite umwuka wera wigaragariza muri bo mu mubiri wa kimuntu muri marayika mesaje rero abo ngabo bazaca mu kaga gakomeye kuko kuza k'umwuka wera kwigaragaje muri masaje aba ari umwuka wera uje yivuga nk'uko intare yivuga nuko guhinda kw'inkuba kumvikanisha amajwi yako akaduhishurira ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa Kristo ubwiru bwa marayika utarusa n'abantu kuza kwa marayika w'isezerano marayika Yehova yihishe kandi akishura mu mubiri w'umuntu muri marayika we mesaje uko guhishurirwa nta bandi na mbabaza baba rifite keretse ku sitore ry'umwami Yesu Kristo rizaba rifite hagati muri y'umwuka wera waje ari umubiri muri mesaje muri marayika mesaje mu yandi magambo bazaba bafite ikimenyetso cy'amaraso muri ryo cy'umwuka wera kigaragariza muri ryo kandi gusa itorero ry'umwami Yesu Kristo niryo ryonyine rizaba rifite icyo kimenyetso kuko rizaba rifite icyo kimenyetso bazaba bafite Yesu Kristo umwuka wera hagati muri ryo mu kwigaragaza mu mubiri w'umuntu muri marayika we mesaje iyo niyo mpamvu abandi bose bagomba guca mu kaga gakomeye kuko tuzaba bafite ikimenyetso cy'amaraso kigaragariza mu mubiri muri marayika mesaje kuko rero bo ngo abe ari we umuyobozi wabo mesaje wabo muri marayika w'isezerano waje yihishe akanihishurira mu mubiri w'umuntu rero ni ikihe kimenyetso cy'amaraso ku itorero ry'umwami Yesu Kristo nk'umubiri w'ibanga w'abizera icyo kimenyetso cyakirwa gusa n'igisekuru kibera ikomeza imfuruka naho dispensation y'ubwami ihurira na dispensation y'ubuntu noneho ku ntore kuko bahawe umuganura w'umwuka wera tuzahabwa umwuzuro w'umwuka wera mu guhindurwa muri iki gihe cy'iherezo abapfuye bizeye Kristo bazazuka bari mu mibiri y'iteka noneho bityo tuzahabwa umwuka wera mu mwuzuro wayo kandi icyo kizaba ari ikimenyetso cy'amaraso umwuka wera wigaragaraza mu mwuzuro wose mu mubiri w'ibanga w'umwami Yesu Kristo aduha umubiri w'iteka uhawe ubwiza kandi n'umubiri wa Teofaniya ari wo aba yaraduhaye mu gihe twamwakiriye nk'umucunguzi wacu akatwezesha ibyaha byacu amaraso ye nuko tukaronka umwuka we wera noneho murumva uburyo ki byoroshye cyane gahunda y'Imana yose kandi murabona ukuntu tuzacika ibihano by'Imana bizaza mu gihe cy'akaga gakomeye bikazira uyu mubumbe w'isi kandi ibyo bihano bizaba bimeze nka kujya byagenze mu Misiri kuko byagenze mu Misiri niko ibihano bizagwirira abanyamahanga biturutse ku Mana bizabagwaho bigwe ku bwami bw'abanyamahanga bwa Farawo bizagwa ku bwami bw'abanyamahanga bw'inyamaswa bwa Antikristo ubwami bw'abanyamahanga ubwami bw'abanyamahanga nuko hanyuma ibihano nibimara kugwa isi zakurwaho ibigomba gukurwaho
noneho Kristo abone kugarukana n'itorero rye aha ku isi avuye mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama. Ibyo birori bikomeye cyane bizabera mu ijuru. Kristo azagarukana n'itorero ry'intore ze bari mu mibiri y'iteka kugira ngo bime ku ishyanga ry'abaheburayo no ku mubumbe w'isi wose. Bicere ku ntebe y'ubwami ya Dawidi bazima ingoma y'imyaka igihumbi ndetse na hanyuma yaho mu iteka ryose, kandi natwe tuzimana nawe. Murabona rero ukuntu ari ingirakamaro kuba ufite ikimenyetso cy'amaraso. Twebwe twese buri muntu wese ku giti cye, ikimenyetso cy'amaraso ni umwuka wera, kandi tuzahabwa umwuka wera mu kwakira, mu kwizera twakira umuganura w'umwuka wera ku munsi wa nyuma. Tuzahabwa umwuzuro w'umwuka wera mu guhindurwa, tukaba dufite ishusho n'imisusire y'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo. Noneho Kristo umwuka wera azigaragariza muri twebwe twese, buri muntu wese ku giti cye, ndetse azigaragariza no mu itorero rye nk'umubiri w'ibanga w'abizera. Abazaba bafite ukugaragazwa k'umwuka wera mu mubiri wa kimuntu muri marayika wa mesaje hagati mu itorero rye, kandi uwazaba ari umwuka wera uzaba urimo ugaragaza ibimenyetso n'ibitangaza hagati mu mubiri w'umuntu ku munsi wa nyuma. Kandi ibyo bitangaza n'ibimenyetso bikomeye abaheburayo barabitegereje, kandi bazabyemera. Bazaba barimo babona umwuka wera hagati mu itorero muri marayika mesaje, ubukozi bwa Yesu ndetse mu nshuro ya kabiri, n'ubukozi bwa Mose ku nshuro ya kabiri, ndetse n'ubukozi bwa Mose mu nshuro ya gatanu. Murabona ukuntu byoroshye cyane byose. Noneho ikimenyetso cy'amaraso yasizwe, none nk'uko amaraso yasizwe cyagiye ku ngo ku mazu y'abaheburayo kuri wa munsi wabanjirije mbere y'uko bava basohoka iryo shyanga, bayasize ku mugoroba. Nuko rero ijoro ryose kera yari yamaze gusigwa aho ngaho. Murabona uburyo icyo kimenyetso cy'amaraso ari wo mwuka wera nk'umuganura byatangiye kuva ku munsi wa Pentecost ukageza none, byagiye biba ari mu ijoro yasizwe. Turabona rero ko ku munsi wa nyuma intore zo ku z'Imana zizagenda mu rukerera rwa dispensation shasha, bazagenda babatuwe muri iyo dispensation shasha, kuko bazaba bafite ikimenyetso cy'umwuka cy'amaraso, ikimenyetso cy'umwuka wera yasizwe kuri muntu wese ku giti cye, ndetse no ku itorero ry'umwami Yesu Kristo nk'umubiri w'abanga bizera. Noneho dushobora kubona ubu bwiru ari bwo ku munsi wa nyuma, murumva namwe, kugira ngo ubashe gucika ibyo bihano bizaturuka ku Mana. Ibyo ni byo bisabwa kugira ngo ubashe gucika ibihano bizagwira hano ku isi. Hariho amatsinda menshi y'amanyamadini, amadini atandukanye, ndetse n'itsinda ry'abaheburayo ry'idini ryabo, nabo bafitemo amatsinda atandukanye nk'abafarisayo n'abasadukayo. Abafarisayo nabo bagira amatsinda yabo. Abasadukayo nabo ni irindi tsinda bo mu miryango ikomeye y'abayobozi bo mu iyobokamana ry'abaheburayo. N'abasadukayo nimwo bakomokamo n'umutambyi mukuru buri gihe, ni ukuvuga ngo nabo mu rwego rukomeye mu idini ry'abaheburayo. Noneho rero nabo turabona kandi no mu iyobokamana ry'abakristo harimo amadini menshi cyane atandukanye, kandi muri ayo madini akomeye akagenda bamwo utundi duce duto duto. Turabona abanyagaturika, abapantekote, abashingiye amadini y'ububyutse, ndetse ni ayo matsinda atatu akomeye akubiyemo amadini yose yo mu iyobokamana rya Gikristo. Wenda abari umunyagaturika se cyangwa ari amadine avuka hagiye habaho ububyutse, cyangwa se abapantekote, nabo bari bafite ayo matsinda atatu. Abo mu iyobokamana rya Gikristo nabo bafite ayo matsinda atatu. Nko mu Bayuda nabo harimo abafarisayo, harimo abasadukayo, nabo uko niko bimeze hagati muri bo. Harimo iyindi mirongo mu baheburayo no mu idini ryabo muri iki gihe, hariho ba orthodoxe. Abo ngabo nabahe nabakomeza ibya kera cyane, ndetse hariho n'abandi bemera ibishyashya bigezweho, sinibuka neza uko bitwa, abagorozi b'aba orthodoxe. Turagenda tubona ko harimo hagati mu iyobokamana ry'abayuda harimo ubuce bwinshi kimwe n'abari mu bukristo.
urabona namwe el que no tenga la señal de la sangre abadafite kimenyetso cy'amaraso ariyo mwuka wera hagati ellos o de ella muribo cyangwa se muri ryo torero manifestado wigaragaje mu mubiri w'umuntu ku munsi wa nyuma kuko uko ni ukuza guhetswe n'ifarashi yari igaragara mu bizashi 19 ari we intego ze kuza kwa kabiri kwa Kristo yavuzeho ku rupapuro rwa 256 mu gitabo cy'imenyetso bintu iyo mwami wacu azaza ku isi azaza ku ifarashi yari imeze nk'urubura yera nk'urubura kandi azaba mwuzura ari Emmanuel ijambo ry'Imana ryabaye umubiri mu muntu iri jambo ryabaye umubiri mu muntu muri marayika mesaje wa Yesu Kristo icyo ni ikimenyetso kw'itorero umubiri w'ibanga w'abizera bazaba bafite umwuka wera wasize mu mubiri w'umuntu muri marayika we mesaje icyo ni ikimenyetso ku itorero ari ryo rizacika ibihano bizaturuka ku Mana ni naryo rizahindurwa rikajya mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama none dushobora kubona uburyo ki mu gihe cy'akaga gakomeye ibihano bivuye ku Mana bizagwirira amadini yose nayo kuko byabaye ku gihe cya Nowa byaguye kuri ayo madini yose gusa hacika Nowa n'umuryango we kandi uko niko bizaba ku baturage b'iyi si mu gihe cy'akaga gakomeye ibihano biturutse ku Mana bizagwa ku isi mu bihugu n'amoko n'imiryango n'amadini ariko intore z'Imana zizabicika mbere yuko akaga gakomeye kaza kuko bazaba bafite ikimenyetso cy'umwuka wera bazaba bafite umwuka wera wasizwe mu itorero ku munsi wa nyuma mu mubiri w'umuntu ndetse intore zose umuntu ku giti cye bazahabwa guhindurwa adoption guhindurwa kw'imibiri yabo nabo bazaba bafite umwuka wera muri bo buri muntu wese ku giti cye byigaragaje mu mubiri w'umuntu kuko bazaba bafite kugaragazwa k'umwuzuro w'umwuka wera umwuka w'Imana noneho murabona abazacika akaga gakomeye abari bo ni abazahindurwa bazaba bafite umwuzuro w'umwuka wera wigaragariza muri bo buri muntu wese ku giti cye kandi nk'umubiri w'ibanga w'abizera Kristo byose ibyo na ku bagenewe itorero ry'umwami Yesu Kristo bazacika ibihano bikomeye kandi bazaba bafite umwuka wera wabaye muri mesaje mu mubiri ku munsi wa nyuma murumva namwe ni bande bazacika murabona itorero rizacika naryo akaga gakomeye ibyo bihano byose bigomba kuzaza ku biremwa abantu rero murumva ko bagomba kuba bafite ikimenyetso cy'amaraso ari umwuka wera kandi wigaragaze ku muntu wese ku giti cye uwo muntu ufite ikimenyetso cy'amaraso yasizwe mu bugingo bwe kandi itorero ry'umwami Yesu Kristo rizaba rifite umwuka wera hagati muri ryo wigaragariza mu mubiri w'umuntu muri marayika mesaje azaba rifite amaraso yasizwe muri ryo naryo rizacika ibihano biturutse ku Mana bizaza kuri uyu mubumbe w'isi twabonye ububwiru bw'amaraso yasizwe noneho murumva namwe ko bimeze ku muntu wese ku giti cye ndetse nako bimeze ku itorero ry'umwami Yesu Kristo nk'umubiri w'ibanga w'abizera mbere babanje kuba rifite umuganda ariko ku munsi wa nyuma rizaba rifite umwuzuro bigitangira kugira ngo ubone umuganura ubona umubiri wa Teofano mu ijuru rya gatandatu naho ku munsi wa nyuma kugira ngo tuhabwe umwuzuro w'umwuka wera rero mu yandi magambo tuzahabwa umubiri w'iteka wahawe ubwiza w'iteka ari we yasezeranije buri wese muri twe kuzagira umubiri umeze kimwe neza umwami wacu Yesu Kristo twabonye ikimenyetso cy'amaraso yasizwe none murumva uko twabwiwe n'integuza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo itubwira mu gitabo cy'imirongo ku rupapuro 108 ku murongo 943 itorero ni amaraso ya Kristo kuko biri mu mwuka wera kuko ubuzima buba mu maraso uwo ni umubatizo w'umwuka wera ari watubatirisha uwo mubiri kuko tumenya gusa umubiri we ijambo rye rero biciye mu mwuka wera itorero rya Yesu Kristo kuko mu itorero rye arimo amarasari yasizwe mu kuba rifite umwuka wera mu yandi magambo itorero ry'umwami Yesu Kristo
na maraso ya Yesu Kristo biciye mu mwuka wera noneho rero twabonye uburyo ki icyo kimenyetso cy'amaraso umwuka wera yasizwe uyu munsi w'itorero nk'umubiri w'ibanga mu kuba rifite umwuka wera byigaragaza mu mubiri w'umuntu muri marayika we mesaje uje mu itorero rye uko ni ukuza k'umwuka wera mu itorero ryo ku munsi wa nyuma mu mubiri w'umuntu kandi twebwe twese umuntu wese ku giti cye uko ni ukuza k'umwuka wera tuzaho mu kwigaragaza bityo tukaba adopte nk'abana b'abahungu n'abakobwa b'imana tugahindurwa mu kuwakira ni uko twamaze guhabwa umuganura ariko turonka umubiri wa Teofaniya ariko ku munsi wa nyuma tuzagira umwuzuro w'umwuka wera tuzaba dufite uguhindurwa muri twebwe twese noneho rero tuzaba dufite imibiri y'iteka imana izatura mu mibiri y'iteka mu mwuzuro wose uko niko izatura mu itorero rye mu mwuzuro waryo we wose ku munsi wa nyuma no mu iteka ryose kuko Kristo mu mwuka wera azaba ari mu itorero rye yigaragaza mu mubiri w'umuntu mu kinyagihumbi cya karindwi guhera iki gihe cy'iherezo no mu ngoma y'imyaka igihumbi no mu iteka ryose ryari ihirwe rikomeye cyane kuri njye muri uyu mwanya ndi kumwe namwe mbaha ubuhamya bw'amaraso yasizwe uyu munsi ikimenyetso cy'imana kirakenewe kugira ngo ubashe gucika ibihano bizagwirira igisi mu kaga gakomeye kuri igisi yose muri iki gihe cy'iherezo ni ukugira ngo ndetse abashe kubaho no kubatirwa kw'abaheburayo iki ni igihe rero ibihano bigomba kugwa kuri biremwa abantu ariko twebwe twese tuzabicika tuzaba twibereye mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama kuki kuko tuzaba dufite ikimenyetso cy'amaraso umwuka wera kuri twebwe umunsi wa nyuma tuzaba dufite umwuka wera aricyo kimenyetso cy'amaraso hagati mu itorero mu mubiri w'umuntu byigaragarije muri marayika wa mesaje uko niko bimeze ku itorero nk'umubiri w'ibanga wa kirisito kuba rifite umwuka wera hagati muri ryo byigaragariza mu mubiri w'umuntu muri marayika wa mesaje mutagatifu pawulo yavuze ngo sijye uriho ahubwo ni kirisito muri njye kirisito yari ari muri mutagatifu pawulo amuri we yigaragariza muri mutagatifu pawulo umurimo wagenewe icyo gisekuru uko niko byimeze muri iki gihe cyacu mu gisekuru kibera ikomeza imfuruka umwuka wera yigaragaza akora n'umurimo wagenewe igisekuru kibera ikomeza imfuruka ahamagara akusanyiriza hamwe abakusanyiriza mu gisekuru kibera ikomeza imfuruka igisekuru cy'izahabu ry'umwami Yesu Kristo ibyo byose abikora ku munsi wa nyuma mu kwigaragariza mu mubiri w'umuntu muri marayika we mesaje wo ku munsi wa nyuma marayika w'isezerano marayika wa Yehova marayika wa Yesu Kristo ni umwuka wera mu mubiri wa Teofaniya ubu ni marayika w'isezerano marayika mesaje wa Isirayeli ariko mbere abanza mu itorero rye ry'abanyamahanga kuko itorero rye rigeze ku iherezo ryaryo ubwo rigomba muri iki gihe guhindurwa rikanazamurwa rikajyana na Kristo mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama akazura abapfuye bamwizeye bagomba kusuka ari mubiri y'iteka ibyo yabisezeranije ko bizaba ku munsi wa nyuma yabisezeranije ko bizaba uwo muzuko turamutse twongeye ku myaka yashize imyaka y'ubutinde ubu turi mu kinyagihumbi cya karindwi gusa harabura nk'imyaka ibiri tukaba tugeze mu bihumbi bibiri na rimwe hakaba haranga imyaka ibihumbi bitandatu ni ukuvuga ngo umwaka w'ibihumbi bibiri ubaze kuri kalendari ya gikristo noneho murumva namwe uburyo ki muri iki gihe cy'iherezo ni ngombwa ikimenyetso cy'amaraso yasizwe mu itorero rya Yesu Kristo ni ngombwa umwuka wera wigaragaje mu mubiri w'umuntu muri marayika we mesaje no buri twese umwe wese muri twebwe kugira ngo ubashe gucika ibihano hakenewe ikimenyetso cy'amaraso ubuzima bw'amaraso yasizwe muri twebwe mu buryo bw'umwuka turagifite dufite ikimenyetso cy'amaraso mu buryo bwo mu mwuka uwo ni umwuka wera muri twebwe ari byo biduha umubiri wa Teofaniya mu ijuru rya gatandatu ariwo dufite twamaze gushyirwaho ikashe ikimenyetso cy'imana nzima turi mu mubiri w'ibanga wa Kristo mu yandi magambo buri muntu wese ku giti cye dufite n'umuganura w'umwuka wera noneho kuri uyu munsi wa nyuma kugira ngo tubashe gucika ibihano bigiye kuza biturutse ku mana kandi kugira ngo tujye mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama dukeneye umwuzuro w'umwuka wera buri muntu wese ku giti cye ibyo ni uguhindurwa ku munsi wa nyuma bityo tukaba dufite Kristo mu mwuka wera yigaragaza mu mwuzuro we wese rero twagize ikimenyetso cy'amaraso y'umwuka wera kuko twebwe twese buri muntu wese ku giti cye noneho ndetse no mu itorero ry'ibanga rya Kristo nk'umubiri w'ibanga w'abizera
byari hirwe rikomeye cyane kuri njye ndimo mbaha ubuhamya muri uyu mwanya ubuhamya ikimenyetso cy'amaraso yasizwe none ndongera kandi babone bundi bushya kandi mu giterane kiri bukurikireho ahantu en el club de leones hateguwe ahabera hay algunos que no saben club de leones aho abantu bazaho hantu hariho bamwe bahazi n'abandi batahazi rero mugomba kubaza kugira ngo muhamenye kugira ngo muhabe noneho nange ntabwo mpazi ntabwo rero napima mu ngenzi rero mugomba kunjyana mukahangeza kugira ngo turebe ibyo somo urugendo rw'amaraso ya Yesu Kristo guhera mu iterangiriro ukagera mu byahishuwe hano icyampa imigisha ya Yesu Kristo marayika w'isezerano ikaba kuri mwe mwese no kuri njye nanjye kandi icyampa ikimenyetso cy'amaraso mu itorero rya Yesu Kristo buri gihe agakomeza kubamo kugira ngo bicike ibihano bigiye guturuka ku Mana biza kuri iyi si kandi rinacike kuko rifite ibimenyetso ikimenyetso cy'amaraso mwuka wera ari garagaraho kandi no mu gisekuru cy'ubere ikomeza ifuruka muri dispensation y'ubwami mu gisekuru cy'izahabu mwitorero ry'umwami Yesu Kristo no kuri buri muntu wese ku giti cye nawe ahabwa icyo kimenyetso kuri uyu munsi wa nyuma turunke ikimenyetso cy'umuganura naho ku munsi wa nyuma tuzagira ikimenyetso cy'umwuzuro cy'umwuka wera aricyo kimenyetso cy'amaraso bityo tuzahindurwe twebwe abakiriho turi bazima n'abapfuye bazuke mu mibiri y'iteka kuko nibyo umuntu wese ku giti cye abahawe icyo kimenyetso cy'amaraso umwuzuro wose kuri twe twese n'abazahabwa umwuzuro w'umwuka wera tugahabwa imibiri mishya kandi y'iteka ariyo Kristo yasezeranije kuri njye nande wundi no kuri wese muri mwebwe kugira ngo bityo duhabwe ikimenyetso cy'amaraso yasizwe kuri uyu munsi wa nyuma mu mwuzuro bityo tubase gucika ibihano bizaturuka ku Mana ikaza kuri uyu mubumbe w'isi icyampa imigisha ya Yesu Kristo marayika w'isezerano ikaba kuri mwe mwese no kuri njye nanjye kandi vuba bidatinze duhindurwe abapfuye bizeye Kristo bazuke bari mu mibiri y'iteka twese tujyanwe mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama mu ijuru mu rugo rwa Data wo mu ijuru mu izina ry'iteka ry'umwami Yesu Kristo amen kandi amen ni byiza Imana ikomeze kubaha umugisha mwebwe mwese kandi barinde n'aha ni mugoroba saa 12 ku mugoroba duhurira aho ngaho muri Club de Leo kugira ngo dukomeze muri aya ma conférence ya nyuma yo ku itariki 23 mu kwezi kwa kane vera kuruzi muri Republika ya Mexique naho mu giterane cyane mugoroba saa 12 ku mugoroba kandi musenge cyane icyo giterane mu gisengera kugira ngo Imana imbe ijambo ishire mu mutima wanjye no mu kanwa kanjye ijambo ry'ubugingo bw'iteka ribakingukira iryo jambo ry'ubugingo bw'iteka rihishuwe ribakingukira mu mitima yanyu kandi mwumve ijambo ry'Imana rihishuwe ni byiza kuko ni iry'abo bose basobanukirwa ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ry'iki gihe twemerewe kubamo ni byiza icyampa Imana igakomeza kubaha umugisha mwebwe mwese kandi Imana ibarinde bundi bushya hamwe natwe Reverend Miguel Bere Mudaze Marine turebe isaha ni saa 10 saa 10 niba Benjamin Benji afite indirimbo ya irimbana na Miguel nawe aririmbe agufashe nanjye ndahangaha kugira ngo ndamye Imana nyisingize mu kuririmba kuko ni ihirwe rikomeye gusingiza Imana mu kuyiririmbira mu kuririmba indirimbo zo gusingiza izina rye ni byiza reka dusabe Miguel ahangaha atambuke tambuka hano uzi hano na Benyamini kugira ngo muririmbe indirimbo Benji afite Benji ni indirimbo wateguye hano hariho indirimbo ebyiri z'ingenzi cyane imwe iravuga ngo mu bugingo bwanjye harimo umugisha w'ubwiza cyane iyindi ni ku musaraba aho ngaho niho tubona amaraso y'umwana w'intama yamenetse ariyo asibwa mu mitima yacu kandi ikimenyetso cy'amaraso ariwo mwuka wera gitanga ubuhamya yuko dufite muri twe amaraso y'umwana w'intama w'Imana Yesu Kristo asizwe mu mitima yacu reka mbere tubanze turirimbe iya mbere impano itunganye
ahavuga ngo mu bugingo bwanjye harimo umugisha w'ubwiza impano nziza itunganye iri mu bugingo bwanjye Kristo yababariye ibyaha byanjye n'amaraso ye yejeje ubugingo bwanjye iyo mpano itunganye iri mu bugingo bwanjye iturutse kuri Kristo Kristo yababariye ibyaha byanjye n'amaraso ye yejeje ubugingo bwanjye ibyo byose byabereye ku musaraba Kaluvari aho ku musaraba niho byabereye kandi tuzareba amateka y'umusaraba umusaraba aho we ibyaha byanjye byose yabibabariye ni byiza twabonye amaraso ya Yesu Kristo umwana w'intama w'Imana ariyo atwezaho ibyaha byose yasuswe hariya ku musaraba i Kaluvari noneho kandi ubu twabonye umwuka we wera ariwo aduha aricyo kimenyetso cy'amaraso yasizwe mu mutima wacu icyampa mwese Imana ikabaha umugisha mwese kandi Imana ibarinde hamwe natwe bundi gushya migere bere mudazemarine Imana mwese baho umugisha.